Wrapped in fancy paper, it's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need when I have you here beside me. Here beside me. So you could give me wings to fly, catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. Muraje rero, mudusanze neza, mudusanze twiteguye kugira ngo tuze gutaramana mu ntara enye n'umujyi wa Kigali. Rero wenda hari mwaba mwarabyibagiwe, muheruka ahitwa mu Gisaka, kugira ngo mwibutse aho dutuye. Ahangaha muratuganye, mudusanze mu ntara y'Iburasirazuba, ariko kandi mu turere 30 turi mu karere ka Ngoma, mu mirenge 416, mudusanze mu murenge wa Rukumberi. Tugushimiye ko waturinze, tugushimiye ko wabanye natwe, igisumba byose watugize abantu. Turagushimira yuko imiryango yombi wayihaye urukundo igakundana, maze imigenderanire ikaba urujya n'uruza nk'umuyira w'intozi. Reka tugushimire yuko ubumwe bwaciye inkora, ni ukugira ngo dukomeze kuremana amaboko, dukomezanye inkokora, maze ari abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure, umuco ntuzace injishi, ariko kandi tuzakomeze tukwambaze bizira guhimana. Uri Imana, urakomeye, uri Imana ubana natwe, ukomeze kuturinda. Maze rero ibiza gufungura ubuhanga, ibijyanda byose ubihumanure, maze bidutungire imibiri nawe witungire uruhu. Nyakubahwa ku ngoma, twasaba byinshi, ariko byose ubiduhana ubuntu mu izina rya Yesu Kristu, amen. Data mubyeyi mwiza, ndabahobera, duhuza imisaya, imisambi irahiga, duhuje imbavu, urukundo rumbera impamo. Ariko kandi nabonye n'abasore basoretse neza, turakirana, nabonye bazi gukirana, bakirana neza. Ni ukuri, data mubyeyi mwiza, reka mwemere utange ikaze mu rwayi, bataza kugira ngo nihanganirize cyane iganira n'abayinegura. Jya mbere mubyeyi. Arakoze cyane umuhungu wacu batoje umuco mwiza wo kwakira abashyitsi ndetse no kudufasha igihe turi mu gitaramo. Imana imuhe umugisha. Jeju John rero nuze kugira ngo buriya tata ntabwo uri kutakwizera, none mutambukira muze turebe cyo kuzira ko uhuze mbona ariko rero, ariko noneho kamwereke uhinnye amavi, namara kuhagera ndaza kukubwira icyo. Ariko abaherekeza bakunda kugenda imbere, aba bari imbere basa n'abaherekeza, mubamera amashyi. Uri Boniface? Atereka reka ndarahiye sinarwa mushiki wawe, gira ku ruhande rero. Ukurikiyeho nawe rero ndabona afite ubwanwa wagira ngo ni Lil Wayne cyangwa Rick Ross kuva muri Amerika. Umuhanda mubabaye, kuba atazi uburyo ubwanwa bigenda n'umusatsi, biriya byita 040. Ubwo akaba ndanabigishije ko baragera mu mashyi rero. Bana bagira ku ruhande, ntabwo ubwo namenye amakuru ko atagira 040. Reka tujye duhereye iryari. Uraho neza muri kigali, uraho utagira inka we, uraho neza byose yabaye nka ubwo ntabwo uzi umuntu basubiza, gira ku ruhande nkayago. Uyu ukurikiyeho nawe rero rwose ndabona yirabura, arasa nanjye, ariko kandi wagira ngo twese dufite udufaranga. Rwabugiri, Rwabugiri uramuzi? Zamura ikiganza. Rwabugiri uramuzi? Ati ndamuzi, ariko se ko ndabona guseka byakuba. Irakaze turebe, irakaze. Uriya rero data mubyeyi mwiza, iyo umwana arize byo ashaka igikoma, ariko iyo umusore arakaye, niba utari boni rero wowe ufite igihuru, umva di wowe niba utari boni kenya ngo inyandwi yigira inyuma gatoya, ntabwo ari we. Noneho usigaye ni boni. Reka manze mushinge ibintu bitatu. Mwabonye umusore mwiza w'isura nziza n'ikarita agomba abasuderi nawe mubabaye muze ibiganza. Noneho bamenye amakuru, mbona imwe agira inyinya, tugiye kureba niba aribyo koko, kuko nimwenyura turebe ko ufite inyinya. Noneho yashimwe neza uwo muntu ufite igihuru, uri bubwire ikintu dukora. Boni hindukire hariya, zamura ibiganza, suhuza abantu bose mumaze gukora, muraho neza. Noneho nanjye hindukire nsuhuza, muraho neza. Nijya muramu wawe wa mbere, nushaka uri n'amajyamo. Aho ushaka kandi aho ngaho no kurogera bakubone wagira ngo nijoro tuvuga data ushaka ni ukuri kw'Imana. Data mubyeyi mwiza, uyu musore arakuze ubwo azi mu 1000. Noneho zamura ikiganza urebe hariya rero, uzamura ibiganza byawe. Aba ni perezida kugira ngo itondemo, itondemo rwose. Pepe pepe, nta kibazo. Pepe ujye wamwenyuramo maze wimwandike rero 200, imwandike sha. Nuko ariko mwamushimye, mwamvura mwamushimye. Noneho Bonifa, iyo tuza kumenya ko ariwe basabira, ntabwo tuba twafashe umwanya ungana gutya. Aba yakuzanye imbere akavuga ngo nsabira uyu nguyu, data akibwiriza. Data mubyeyi mwiza, namwitegereje mbona mono afite amano anyomotse, ntabwo ari yandi bitigeze kugira ngo ni tangawizi. Impamvu yaza kuza yambaye inkweto zifunze nabimenye nabyo, uragira ngo agaragaze yuko ari umusore unyomotse, amano ye ntabwo yari anagiye ahekeranye nka tangawizi. Ntabwo kugira ngo umushimire. Noneho rero uyu nguyu namubonye ndanamumenya, twakinnye umupira igihe kirekire, n'ipfundiko ntabwo ari ubuhiri. Nimwongere mumushimire. Niza kubeshya muranyomoza. Mwitegereze mu misaya ye, mwabonye hari imisozi afite cyangwa imigina? None mumushimire. Noneho rero Boni, reka manze nkubwire ubutumwa bwa data. Yambwiye ngo yakugabiye, arambwira ngo nta kiruta kubwishishura umwana yabyaye akamuguha mpaka ikarenga imipaka, akazakuraza mpaka, akagusazira mpaka, mugasangira mpaka, mugatemberana mpaka, mukabyarana mpaka. Ndekere mpaka cyangwa umeze mpaka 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 nabo hakurya y'imipaka baje kureba urukundo rwahebuje amahanga. Noneho rero tambuka neza hafandi. Abafandi bagenda gute? Abari one two. Noneho gana ahangaha, ubundi asiga muri iki gihe kudukorera. One two. Gusa ikwandike amo iba ni 200 n'izina ry'Imana, kandi muri twabinganyaga. Data mubyeyi mwiza rero, nanze kwirirwa ngora Yohana, nagira ngo nkundi wigire ijuru maze urebe umusore mwiza ukwiriye, maze nushaka unamusange umuramutse. Ntakuramutse ntabwo wabyaye nabi. Uriya ngo wabyaye nabi aramutswa n'abakwe. Noneho mbone rero ujye umwenyura, ntacyo bitwaye nawe unaseka neza. Ugiye muri banki wakwaka credit bakayiguha nta ngwate. Izina ry'Imana. Nuko sha, nuko nguwo data rero. Data umuraza aha Boni, burya ntabwo wari uhari rero. Dore iyi fa ivuga fiancé, iyi a ivuga amagambo, iyi na ivuga ndakubwiye, iyi ta ivuga turi babiri, iyi a nyuma ivuga arasohoye. Ngayimwenyure. Noneho rero birasobanura ibyo so yakoze. Iso nawe akebo kajya umugarura, kandi ngo nagira so yiturwe. Ndisubirire hariya nzemereye, ugende urebe niba biriya byicaro bikwiriye Boni. Nusanga bidakwiriye umubwire, ari byo ureba umubwire tubihindure. Nusanga bimukwiriye umurembuze ati kujya hapa. Boni, igumira aho, wowe igumira aho ngaho maze nkuganiriza. Uyu musore rero, reka mbivuga ibindi bintu bitatu by'ingenzi. Uyu musore arinze angana atya, nta muntu urajya mu mbuga iwabo amushinza gucukura ibigo cyangwa gucukura ibijumba by'abandi. Iyi ni imfura idapfukira kugira ngo mushimire cyane. Ikindi, arinze angana atya nta mukobwa uramwirukanye umufata amashati, amukurura, amwakiriza cyangwa mitiweli. Uyu musore ni imanzi, mwamushimiye koko. Ikindi cya gatatu rero sha, waterese neza, urongoye umugeni w'ubukwe bwa wo mu rugo rwacu, akaba umukwe wacu. Uzi ikintu aba ababonye? Ababonye umugore mwiza ugereranywa n'Abaheburayokazi. Abakobwa tubyara ntibajya mu byuma iyo babyara. Ngaho tambuka rero, hindukira abagore hariya, ndaza kukuganiriza nyuma. Noneho ati kujya hapa, tambuka, genda wigwanditse bakurebe. Wowe uri ubundi uyu munsi n'uwa wagira ejo azagera samudiye nawe aya ngo uyu munsi ni dimanche yawe. Itonde rwose, itonde. Ariko mwamubonye, umusore azi kwigwandika no kw'Imana, arimo arakaryo kugira ngo agiye gucika itabo. Aba rero mwegerane nawe ngo mwegerane. Ariko kandi data mubyeyi mwiza, nsabe ba bakobwa beza, ya sibo iri mu ba nyirasenge, ba nyina wabo, abandi bakwiye kurimbisha Sara kugira ngo aze kuza mu gitaramo ameze neza, noneho aze kuza guhuza imisaya n'uriya musore usuretse neza, ubundi imisambi ihige. Murabona muracyakunze capati, muracyashaka kurya ibishyimbo n'uturindazi, ubu murabyisiga mukisegeza mukisegera. Ni ukuri ko Imana mukwiye kugirirwa impuhwe. Uranezeza, kandi runahesha Data icyubahiro. Arakoze cyane, muzukuruza w'uruzungu akamenya ibiza kutunyura kuri uyu munsi.